Habyarimana na Kayibanda bapfuye iki? Iyo tuvuga amabi yabaye mu mateka y'igihugu cyacu, ntabwo ari ugucira urubanza abakurambere batubanjirije, ahubwo ni ukwerekana ibinogo baguyemo kugira ngo natwe tutabigwamo. Kudeta y'umwaka 1973 ntabwo yari igisubizo gikwiye cy'ibibazo byariho. Iriya kudeta Habyarimana yakoreye Kayibanda yakurikiwe no kumena amaraso no guhemukira imiryango myinshi y'abanyenduga. Nta mpamvu igaragara cyane yasobanura iriya kudeta yateye urwango n'inzigo hagati y'Abakiga n'Abanyenduga. Bivuga ko impamvu nyamukuru ari ukwikanyiza k'ubutegetsi n'ironda akarere. Ariko amakosa nk'ayo yari gukosorwa binyuze mu bwenge bw'abantu no mu bwumvikane. Byari koroha dore ko Kayibanda na Habyarimana bari inshuti. Abana babo rero, ndavuga Abakiga n'Abanyenduga bo muri iki gihe, bagombye gukoresha ubwenge bwabo, ubwumvikane no kuganira kugira ngo barebe uko baca burundu urwo rwango n'inzigo. Mwirirwe kandi muramuke. Ndabyibuka twari duteraniye ahantu bita Idetimorde mu Budage imyaka 25 irashize. Twari Abahutu, Abatutsi n'Abazungu b'i Burayi ariko babaye mu Rwanda. Twarimo abihayimana, abapadiri, abapastori n'abarayiki. Twamaze icyumweru dusenga, dusabana. Ariko ku munsi wa nyuma habaye ikintu gisa n'igitangaza. Abatutsi baturutse mu Rwanda, bamwe bari n'inshuti zacu twari dutuye tuziranye, batubwiye inzira y'umusaraba banyuzemo muri jenoside. Babivuga ariko nta nzika nta rwango wumvaga mu mitima yabo. Batubwiye ubugome bw'abakorewe hamwe n'ababo. Abahutu baraho amarira atemba mu maso, bamwe bararira, abandi barapfukama bavuga bati, Abatutsi muri hano rwose tubasabye imbabazi kubera ubugome bw'indengakamere abacu babakoreye. Abatutsi baraho bibagera ku mutima, maze bamwe barahaguruka baza guhoza no guhobera abo Bahutu bababwira bati, uwo mubabaro wanyu no kudusaba imbabazi bitugeze ku mutima. Bati rwose imitima yacu turumva iruhutse. Bati byongeye kandi Abatutsi natwe twagombye gusaba imbabazi Abahutu. Bati turasaba imbabazi kubera amabi n'amarorerwa abacu babakoreye mu mateka y'igihugu cyacu. Abazungu baraho baratangara bati ni ubwa mbere twumvise amagambo nk'aya ngaya mu Banyarwanda. Bati nyamara natwe turasaba imbabazi kubera ko amahano aba mu Rwanda ku ruhande rumwe turi nyirabayazana. Bati rwose turasaba imbabazi kubera ko ibihugu byacu byatereranye Abanyarwanda mu bihe bikomeye by'amateka yabo. Ibyo birangiye turicara turaceceka. Hashize akanya hari umuntu uhagurutse aravuga ati, ibi ngibi bibaye hano ni igitangaza Imana idukoreye. Ati rwose twagombye kubishyira mu nyandiko tugashishikariza Abanyarwanda bene wacu kunamira akababaro ka buri wese, guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi. Iyo nyandiko twayise Confession de Detimorde. Detimorde naho ngaho twari duteraniye. Mufite kuyisanga mu ndimi nyinshi ku rubuga rwayo confessiondedetimorde.com. Mu bantu basinye iriya Confession y'Idetimorde, bamwe baratabarutse. Murambasabira ngo Imana ibahe iruhuko mu bayo. Igisohoka mu mpera z'umwaka w'1996 yakiriwe ku buryo butandukanye mu Bahutu, mu Batutsi no mu banyamahanga. Ubwo bamwe bayishimaga bati niyo nzira nyakuri u Rwanda rwagombye kunyura, abandi barayirwanyaga harimo abapadiri n'abasenyeri bamwe. Hari n'abambwiye ngo kuri Radio Rwanda icyo gihe batangaje Confession y'Abahutu, y'Abatutsi barayihorera. Rwose ndemera ko iriya Confession y'Idetimorde ifite kubera Abanyarwanda inganzo y'ubwiyunge,
bakava mu kangaratete ko guhora bitana ba mwana imbere y'amahano yabaye mu Rwanda. Wigira ubwoba bwo gutega amatwi akababaro kundi maze ureke kakugere ku mutima. Nawe kandi wigira ubwoba bwo kuvuga akababaro kawe nta rwango nta nzika. Wigira ubwoba bwo gusaba imbabazi abo wakomerekeje. Niba kandi abo bakomerekeje baritabye Imana kandi ukaba ubana n'abantu bagifite ibikomere ku mutima, wigira ubwoba bwo guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi. Wowe undeba kuri iyi video muri aka kanya, ndakwinginze ngo wohereze iyi video ku banyarwanda bose uzi. Ntukike ko ari amafaranga za views nshaka, dore ko amafaranga yaca ibintu muri iki gihe. Ahubwo ndashaka ko abanyarwanda twese twashyira imitwe hamwe, tugashaka uko twahurira mu gacaca, maze iriya confession ikatubera inganzo twavomamo ibikoresho byo kubaka u Rwanda nyarwo no kwiyubaka ubwacu. Kubera ko uyu mwaka iriya confession izagira yubile y'imyaka 25, nzajya nza buri munsi duhurire kuri iyi channel bita Confession de Detimorde kugira ngo duhanurane.